Reka tubanze tubasuhuza inshuti bakunzi b'ibiganiro byacu aho muri hose. Reka tubanze tubwire Uwiteka ngo abagirire neza, blessings zibabeho kandi aho mukomerewe aborohereze kugira ngo ubuzima bubashe gukomeza kugenda neza. Burya ngo roho nzima itura mu mubiri muzima. Tubifurije kubona amafaranga menshi cyane ariko menshi pe adasanzwe kubera ko ibintu bikomeje gukara akantu k'ifaranga niko konyine kari kukurokora ugeze mu bikomeye. N'Imana tubifurije kugira Imana mbere na mbere ko musanzwe mwifite aho kugira amafaranga menshi rwose. Tubifurije amafaranga uri kureba bino n'utari kubireba mwifurije amafaranga. Hari n'abafite Imana badafite amafaranga. Nawe mwifurije amafaranga menshi yarenze kuri bro. Nanjye yanyifurize ngewe nta nayo. Uza amafaranga nkeneye ni uruhuri rwayo pe biteye ubwoba, ni menshi cyane. Ubwo rero reka namwe tubifurize gukomeza kugubwa neza. Konge kugaruka ni kuri ya channel yanyu, nkwibutsa ko kugira ngo uzajye ubonera amakuru yacu ku gihe ubanze kandi hari hasi kuri subscribe, nurangiza gukanda subscribe ikindi kintu uri bukore ujye dukorera ka share and comment. Erega byaba byiza tunateye imbere cyane ubundi nayo amafaranga tukayabona kugira ngo ibintu bikomeze kuba uburyohe kurushaho amafaranga. Yes, dukomeze tubona amafaranga mwese n'ubuzima turambe kandi turambanye ibyiza, urwango kure ahubwo urukundo ruganze. One love. Yes. Mr. Ho. Yeah man. Mr. Enoch. Yeah man. Mr. Enoch byose ni fresh. Ariko njye ndumva nshaka kujya nkwita Mr. Enoch. Yeah man. Ariko warubizi ko Enoch buriya mu bantu Imana yagiriye neza cyane mu bantu babayeho ku isi. Yagemeje badapfuye. Njyewe sinzi ko ariko bizagenda ariko nta cyizere ufite. Bro. Gerageza uhinduke my brother. Gerageza uhinduke kubera ko ugomba kuzajya mu ijuru, nawe ugomba kuzajya mu ijuru. Dore twese Imana turemeye kuzajya mu ijuru. Ariko nizere ko ugomba no gukora imirimo Mana izaguherekeza. Ibintu byo kurya utwana ku ruhande. Twana tuwe. Yaneranya n'umukunzi. Arakubesha. Uyu mugabo ari mu bagabo nzi kwizi bari bano mu Rwanda bitonda namba. Yes. Reka tubahe ikaze rero mu kiganiro cyacu, tuba tugomba gutangira duseka twishimye kandi nukuri turabakunda cyane. Uyu munsi rero Mr. Ho, hano showbiz yo mu Rwanda niyo tugiye kugarukaho. Na urubukombe muri showbiz ushobora kuba ufite n'ubuvivure muri showbiz nyarwanda. Ariko uravuze ngo igihe natangira umuziki nza kubyara umwana wiga primaire. Ntabwo abayiga primaire ahubwo primaire bimwiga abagiye gususha imiziki yaratubabasha. Primaire bimwiga none uyu mugabo yanze neza kuva ku izima. Ntabwo nzavuga mu muziki. Mr. Ho, aho ari ku muziki nta mpamvu zo kureka. Ariko se uwo ujye kureba muri rusange umuziki nyarwanda kuva bya bihe twakita amagorane cyane bro. Umuntu yabonaga ka audio nako kadafatika, yabona ka video kakaba kanyenyeza. Uzi kimenyi nk'ubu ngubu ufashe video za kera nk'izabajama bitaga ba Tom Close kuko bari mu bantu bahereye ku ma video buriya ukayireba ubu ngubu ushobora no kugira ubwoba. Birabe byari bigoye bro. Ese ubona kamera byari bigoye kamubwira ukuntu byatangiye showbiz. Nuko mugenzi wanjye The Gift yabivuze, naba bimazemo igihe barabaje mu muziki ejo mu gitondo batagiye bamenya ukuntu byagiye bikura n'ukuntu byagiye bigenda. Kuba uyu munsi wowe uri umusitari hari abantu babivunikiye bro cyane, ba Tom Close, ba Benny, ba Meddy, sinabo bonyine, hari abandi mu bikari bavunitse ariko batanazwi. Hari n'abantu bagiye bafata uruhare runini mu kuba showbiz ubu ngubu bigeze ahigeze. Hari umugabo witwa DJ Bob. DJ Bob uramuzi? Hari abagabo bitwaga ba DJ Bob, ba K John bro, bari abaniga bajyaga gukoresha CD, DVD.
bakazispreadinga bakazisupurayinga mu ntara bakazijyana hano kuri Volcano cyangwa kuri Horizon bakohereza ama DVD mu magara agiye atandukanye y'igihugu. Uwo muntu akagenda agafata nawe DVD akagenda agashyira muri mashini yiwe, tukagenda tukajyana ama memory card tugafatisha indirimbo. Nuko music yagiye igorana. Ibyo bihe byari bigoye. Icyo gihe oya wari waravutse. Umuziki man. Wari utaraza umuziki. Rero ndicyo genda byibuka. DJ Bob ni umwe mu bantu shabakabaye babaha man ibihembo ntazi ukuntu bingana. Ariko tugiye gutegura ikintu cyitwa Award basi tujye duhemba abantu. Bro, DJ Bob yaravunitse ukumva. Bari bafite ukuntu babikoraga nabo ba DJ Zizu bakagenda mani bakitanga bagashaka uburyo umuziki ugera ku bantu. Tugiye twumvaga indirimbo za ba Meddy bigenze muri ubwo buryo. Hagenda haza ibiganiro bigiye bitandukanye za Sunday Night, za Salus Relax bari Sudi bakiri mu majyepfo kuri za Salus batarazi Kigali ku Isango Star muri Sunday Night. Hariho bitwa ba Jean Claude Kabengera, ba Maige Karangwa, n'abantu bagiye bavunikira music kugira ngo iyi saha aho igomba kubigeza ubu. Abo ni abantu bagiye bakomeye. Nawe utisize waravunitse bro? Ntabwo navunitse cyane. Hari abantu bavunitse ahubwo baravunitse bihagije. Ariko icyo twavugagaho cyangwa se icyo turi kugarukaho cyane gikomeye kurusha ibindi ni uburyo showbiz urumva yagiye ikura. Urumva havuye iyo gahunda yo gusupurayinga indirimbo gutyo kwa kundi warebaga indirimbo ukavuga ngo DJ Bob ugasanga byanditse ku ndirimbo, ukabona ngo DJ Zizo byanditse ku ndirimbo. Aba bana b'abahungu ba Neg G The General baravunika, hip hop barayivunikira, ba Fireman, ba Jay Polly, ba Green P, ba P-Fla bro, ba Bulldog bavunikira injyana. Uri kumva bano bahungu bari gutigisa Afrika ba Ish Kevin bakora music kubera bano bahungu batangije bino bintu bikaba bigeze iyo bigera ubu ngubu. Ariko hakaba harabayemo urugendo rutoroshye runakomeye rwajemo imbogamizi, abanyamakuru bagoranye badashaka kumvikana, ukaba utabazamukana inzira y'izita bamuhamagara ngo umwaka interview ngo ayiguhe bakumuhaye amafaranga. Ugasanga abahanzi bamwe na bamwe baragiye baguma hasi. Hari impano twagiye tubura. Hari abahanzi bagiye baza bagatwika ubu tutacyumva bagiye babura. Binateye agahinda cyane. Hari ibihe tujye dukumbura nanone bya ya music irimo ishyaka, irimo abantu benshi. Hataba igitaramo ngo hajyemo abantu babiri gusa, bamwe bafashe kontra y'ibitaramo. Hataba igitaramo ngo wakora abantu batatu gusa. Icyo gihe byarakoraga, icyo gihe byari binini, ariko nanone kwamamara bigoye. Icyo gihe gutwika ujya muri ibyo bitaramo nabyo byabaga bigoye. Uko biriya biganiro utabicagamo ngo Sunday Night, 10 to night, izo za Salus Relax utazinyuragamo kugira ngo abantu bakumenye, byari ikibazo gikomeye cyane. Byabaga bigoye. Abantu barakomeza baravunika, abahanzi bamwe baraza, abahanzi bitwa ba Sente Twiga baje barakora biranga, bagisa baraza barakora bimwe na bimwe bigakunda ubundi bikongera bikanga. Abandi bahanzi umuhungu witwa Gerion Victory baba we bro agenda. Ariko suriya mujama yagiye hewa ni icyo kibazo cyo kuzuga kubitaho bikanga. Abanyamakuru bari bagoye, hari abanyamakuru bari bagoye icyo gihe kuko abafatana ngo bumvikane. Hari udutsiko muri makeya. Ntabwo nabyita udutsiko ahubwo nabyita ko bari abatipe numvaga yuko utabanyuzeho. Aribo mana y'imiziki. None wabaye iki? Atari n'abahanzi batazi naho umuziki uva. Umwana w'umuhungu umuziki ukamuvuna ariko agakubita bika. Bro uza abana baheze hasi bro. Ibyo bibazo. Uyu muziki rero njye nkurikije ni nk'ibyo uri kuvuga, wenda n'abaturage cyangwa se abandi bantu bakurikirana showbiz muri rusange y'u Rwanda n'abandi bahanzi bagiye bagira izo nkomyi, ntekereza ko iki kiganiro wenda kuba tukizanye suko dushaka gutuma abantu bakomeza kuguma muri ako gahinda, ahubwo turi gushaka twibutse n'abantu ko uyu muziki nyarwanda
ufite urugendo runini ugifite kandi muri urwo rugendo runini n'ubundi hari abo tugikeneye. Buriya bajya bakunda kuvuga ngo igihugu kidafite abakuru nta muco buriya kinamenya. Yaba muri music igomba kugira umuco w'aba bantu bakuru barwana ibyo bintu bakanubahwa. Ariko nge birambabaza cyane iyo ufashe umuziki nyarwanda ugasanga kuri uyu munsi hari abantu bakoze badahabwa agaciro, ndetse nta n'ibikorwa bihari bituma ba bantu biyumvamo nk'abantu bagize uruhare rukomeye muri industry nyarwanda. Abo bose ku buryo wenda hashobora kuba wenda tuvuga hariho award y'aba legend, ku buryo na ya miziki yabishobora gushirwa hariya ikajya ihabwa ibihembo bitewe n'uko iyo miziki hari benshi inspire, sibyo? Hari twese twaje mu muziki kubera ko twagiye tugira amahirwe tubona abo bakuru bacu. Turibuka muri ibyo biri kuvuga umuziki wa Tanzania n'u Burundi wari waratugose, sibyo? Ndabyibuka cyane. Baba cy'igisambo w'indaya bashaka iki biteye ubwo no kuvuga ngo muri icyo gihe rero aka kanya nimba twebwe mu Rwanda koko nimba turi gushyigikira urugendo rw'umuziki nyarwanda cyangwa se tukaba turi kwifuza ko umuziki ugira imbere cyane, nuko akagombye kuba ufite abakuru. Abo bakuru kandi bakubahwa, barangiza kubahwa bagakomeza n'ubundi kuba indorerwamo kuri ya generation nshyashya. Ibyo rero biraza kudufasha kugera kuki, biraza kudufasha kubaka umuziki ufite imizi, umuziki udasukirwa n'abandi bose ku buryo bawinjira ngo bawutobe, ahubwo binadufashe no kuzamura n'izindi mpano. Ikindi kibazo nk'uko uri kubivuga kuba tugifite ibibazo nk'ibyo, nubwo wari uri kuvuga ngo muri icyo gihe habagaho udutsiko tw'iki n'iki ngo abantu b'abanyamakuru utabashaga guca mu ntoki, n'aka kanya biracyahari. Gusa ikiza amahirwe ahari, haje iterambere. Umunyamakuru ashobora kwanga kugukina, urajya kuri TikTok, uraza kujya kuri Instagram, uraza kujya kuri YouTube, uraza kugura promotion ku ma platforms. Ndabyibuka neza. Usibye naho ngiye hari abantu mpamya ko bahinduye game, yego, kuko urumva byari byaranze yuko abandi bahanzi bazamuka. Ariko hari abantu ngiye kuvuga kuri liste bashobora kuba barahinduye game, ubu nshobora kwibuka hano hafi. Hari umugabo witwa Rocky Kirabiranye, bro, bamujama yahinduye game no ku bino showbiz no muziki ugeze hano. Uramutipa imwubahira yakoze iki? Niwe muntu wazanye ubundi buryo bwo kwamamaza umuhanzi, atari ngombwa ko ngo tumwumva kuri radio gusa. Mu gihe utacaga kwa ba Austin, utacaga ngo kwa ba Mike Karangwa, utacaga kwa ba Kategi Stave, utacaga ngo kwa ba Subingoni wabaga umusitari, ibyo ngibyo we yaraje akwereka uburyo umuhanzi ashobora kongera kuba umusitari. Yatuzaniye ba Generous 44, atuzaniye ba Mukadafu, turababona kuri screen bari kwamamaza agasobanuye, n'abandi basobanuzi bafatiraho babona yuko ibyo bintu bishoboka. Tunabona gushimira abasobanuzi bakoze akantu keza, kuko hari impano nyinshi tugenda tumenya kubera bo. Easy bro, byari byaranze. Ariko June yaje amubaye hafi nk'umusobanuzi, birakunda. Ba papa cyangwa urabyibuka, nabo urabizi byari byaranze, ariko gasobanuye karaza karakora. Kandi abo bantu hari ikintu batuzaniye muri shops turi cyane sinabo bonyine. Yego, turaza tugaruka ku ndi muntu witwaga Decat, bro, uramuniga. Uramuniga nawe yazanye abantu benshi, nawe ni game changer. Yatangiye gutuma abantu bashobora kumva kinya trap. Yego, Bushari babusharara batwikira, barakomeza barumvikana. Mu gihe kuri radio bari abahungu byari byaranze, bari abahungu bari etapati, barihirinze gufatisha abagabo. Nkubwiye ntago gufatisha Mike Karangwa kera, ntabwo bari kumukura he, ntago byakunda. Ngo wamagaye ngo sudingura umwapkamingi ngo urashaka interview, ntabwo byashobokaga. Ibintu byari byaragora muri dueli mu gitaramo cyangwa agatwica, ngo wamagaye ngo basi yakamuremba, bari bakura he, ntabwo bishoboka. Ariko babana b'abahungu baraje bahindura game. Dufite Rocky, dufite Dekati, twaza tubona Yago ura nawe yahinduye game. Yago nawe yahinduye game. Emirene bro, much respect to you, yahinduye game uko nawe yagiye azana abapeti fasho, turababona. Araza kuzana niyo boss cyane Nevesi na Dorcas, ni namazina akomeye. Bagiye batuzanira ibintu, bagiye batuzanira impindura matwara mu
umuziki bituma n'abandi bana bashyashya bafatiraho kabisa. Mu gihe ba Nizoka Boss nabo bari baragiye babigerageza bazana ba Aime Boston na ba Davis D. Nizoka Boss nawe much respect, abantu benshi bagiye bahindura game. None se ubu urumva nk'umuntu adakwiriye kubahwa? Akwiriye kubahwa, ubusa ari he kumushimira. Nizo aba yibereye mu zindi business, imiziki uza abantu yababaje, ntabwo ari depression, imiziki yarababaje abahungu bro. Uri kumva ariko kuntu byagiye bigenda, kandi umuziki bro ni umwe mu bintu byafasha igihugu gutera imbere. Ntabwo ari ugutera imbere gusa, gutera imbere cyane no kumenyekana ku isi yose. Umuziki ni ikintu rega tujye dufatana n'urugero. Njyewe kuri ibi bintu umuvandimwe ari kuvuga, twe tuba turi hano kugira ngo twibutse abantu ko urugendo rwose umuntu atangiye ruba rugomba, hari ibintu bibiri ruba rugomba kugusigira. Hari ugutera imbere ukagera kure, kuko iyo ugiye cyane ubona kure, unareba byinshi. Noneho iyo utagiye ntabwo umenya, uguma ahantu hamwe. So rero umuziki nyarwanda urugendo wakoze kuva muri ibyo bihe kugeza aka kanya, hari benshi babonyemo byinshi, hari na benshi bababariyemo cyane, bababazwa na byinshi. Ukumva ibyo rero nibyo tuba tugomba gushingiraho, tukavuga tuti tugiye kubaka industriel imeze iti. Bro, hari abantu byara abantu nzi bagurishije amasambu, yego, baza gukora imiziki Kigali. Byara umwana twagendanaga yitwaga Never Die, banakoranye indirimbo. Bro yagurishije isambu abana miliyoni 4. Anzani nango nka bibiri kangahe so 2013 na 4. Bro miliyoni 4 z'icyo gihe yari menshi cyane. Yego, barambwira ati wowe ugiye kuzuya shore muri showbiz b'umustar. Yego, umwana ubarenda kwicwa na depression. Ubu nizere ko abavandimwe bamuri hafi. Bro ayo mafaranga yarayazanye, ajya mu ba producer barabanza baramurya, abagabo bitwa ba Piano de Groove man. Piano nk'ubwo indirimbo yatwambuye bro, depression yaduteye. Piano de Groove man yaragezweho muri Super Level. Uriya muniga yaratwambuye ibintu utabara. Ese ubu hajya sigabaye simbizi, ariko arahari, ntabwo yabura, ariko ari mu bantu. Niyo mpamvu rero umunyarwanda yaciye umugani ngo agatinzo gatega iminsi. Hano bro njyewe nabihamya, ndumva bo kubihamya, yaranyamuye, yarakwambuye. Si wo gusa, harya na baba tipe bitwa Western Boys nabo ntiyababaje, ntabwo yabahombeje, ahubwo bo barenda kwica, agahinda karabisha. Ni ukuvuga ngo haje imbogamizi nyinshi. Turashimira abantu bahungu ba Element bashyashya bari kuza babwira gahunda, aguca amafaranga. Yego, niba utayafite niba uyafite murakora. Ariko kiriya gihe Piano mwarahuraga, abimuhaye yose akayafata, abe senkana, abe Swani, abe 70 abijana. Umuhungu avuga tuzagaruke ejo, yagiye kundikodinga tugiye n'umuturage ntabimenya neza. Yego, ambwa ati ngaho uririmba, ariko beat hari umutuku w'inshuti yanjye wari wayinkoreye. Muri uko kuyinkorera ndavuga nti reka ndepete, ndarepeta hari ibitero ntari chorus, reka ngiye kuri piano bitewe n'uko nari kwihuta. Muri studio ari kumwe n'umukobwa mwiza bro, abarambwe ati ngaho utangira uririmbe twumva. Numva here igitero cyanjye agereye muri chorus, umwana wese watangije nkagera mu gitero ko ari muri chorus, ngo ngurima nzabishyiramo. Ari kumva ibyo bintu ntabwo bibaho bro. Nawe wababariye muri uyu muziki, arashaka kunyikiza. Arambwiye uti ubwo tumaze kuri coding, andi coding rimwe nta no gusubiramo, ngo samugendejo nka bya biboro bya kera byo kuri Radio Rwanda, ngo yari one take. Ngo mugendejo muzagaruka, tugarutse ugasanga yagukujeho. Twamamagara wapi hano epfo kuri Super Level, ariko Nyamirambo ruguru ya gastation, sinzi ukuntu bakita, ariko hano Nyamirambo rwose hano hagiyemo amakaburi mu mashyashya kuri Unlimited. Aho Super Level yakoraga ntabwo haciye n'imihanda y'igitaka. Yego, ndahibuka. Reba hano hafi yo kwa Mutwe. Yego, zamuka hano Cosmos, manuka mino mihanda. Umuhanda wo hepfo hari akabari kitwa gutera hafi ya Heartland. Hafi ya Heartland naho ngaho Super Level yakoreraga. Abahungu baratwambuye baratubabaza, ariko nabo nyine Imana nyine nawe ikabacunga, namwe ntimubigumemo. Banza uzi ko amarira ya Nyamagira. Bro ntabwo uzi umugabo witwa Devudengo atarakurikodinga ngo indirimbo ikohereze kuri WhatsApp. Nawe se bro kuri WhatsApp itakarita ariko ati oya wese uri producer, agahita yikorera adashaka no guhura nawe kandi yawe yakeneye. Bana bahungu batumye abantu benshi biheba,
banyarwanda bava mu miziki Abanyarwanda kazamuka ni depression hari umuzenzi nabonye ari gukora urutonde ngo rw'abantu bafite ngo depression n'umujya mukora ku kinyamakuru cyo gikorera kuri TV imwe iyo kuri YouTube hano mu Rwanda numva ashizemo ngo bayago ashizemo bande wowe afite uburenganzira bwo kuvuga ariko nakubeshya bro uyu muziki ari indirimbo Bruce Melody yarimye ngo uyu muziki warambabaje utagira ngo arakubera yego no muziki wabaje abantu benshi urumva urwo rugero ngo uwo mwana w'umuhungu wahombye izo miliyoni zose uwo ngubwiye n'umwe ntago ndakubwira hari n'abandi rega tutazi hari abandi utamenye ariko umuntu wese wababajwe n'umuziki uze kuza muri comment ukubita akantu tubwira ati bro nanjye uyu mu producer yarambabaje sibyo noneho wumve ko igihugu kigenda gitera imbere n'ibintu bigenda biryoha yego abo batipe baje bakazamura showbiz n'abasimba kubwiye numva batagize surare rwiza nabo hari igihe bakeka yuko ubutabagizeho utagafata bari barakoze akazi keza pe kandi yakaremye nika uwaje za TikTok hari abana b'abahungu bo areke tweze babanebe abana b'abahungu bazakubita ubusigwa turana oya njyewe reka n'agatuntu uramukunda utabushaka kuko umwana zikuririmba reba undi waririmbye ngo ratateta baramwiyamagariye mu gihe cyari yabahamagara hari no kumukubita reka nkubwire hari akantu boro kigeze kumbaho nkiva muri East Africa's Got Talent ubundi urumva nagiye gusinya nta musi warakubabaje nawe ahubwo ngubu baze guserukira igihugu ndi ndembe yaho baze guserukira igihugu kujya muri East African Got Talent hamagaye abajya bakuru bo mu Rwanda urabwira uti mwamfashije mwuka bya kamamaza hari ko abantu bantora bakubwiye gute umva reka nkubwire akantu kabaye nje urumva nagiye kwanza muri East Africa's Got Talent maze kugira amasezerano na Boss Papa yari lebo yare mukora rinda ariko noneho ikintu cyitwa interview cyari ikibazo my brother interview kugira ngo kuko nawe ubwaho narababwiye ati mwamfashije se basi mukanshakira interview bakambwiye ati umunyamakuru wa hano wa Mucyahe nta bikorwa ufite nakibuka uburyo kinge natangiye umuziki kuva za 2012 sibyo nkora imiziki mfite indirimbo hari nizo bagiye bakunda kuko hari abantu nge nashimira bakundaga impano nubwo uyu munsi wenda batari kubikora nkuko babikoraga kera bagifite urukundo hari nuko bari batarabona amafaranga ngashimira cyane nk'umugabo witwa Epandungutse wo kuri RBA bro yigeze yumva indirimbo yanjye niyo muntu wa mbere watumye ninjira mu gitangazamakuru gikomeye Epandungutse yarameze urumva yaramamagara mvi Rusizi yarakwiyamagarira ariko wibeshya kukamuhamagara uti ndumanzi ndashaka kunkoresha yari no gukora ivu ndibuka hari umutipe wagiye twari turi kumwe yitwaga Black Felix rest in peace nawe yarapfuye duhamagara Epa na Gerard bose twababagariye umunsi umwe batereka reka imuririmba ibiki nibazo bro baje badukinegera haguze umugabo witwa Manibra yakoraga kuri Flash ndamuhamagara ndamubwira se Manibra nitwa Mr. Hu ndumuhanzi mba mu majyepfo Muhanga ndashaka interview yego nurashaka interview yakoraga ikiganiro rero cyo kwa gatanu n'ijoro sinzi ukuntu bakitaga ni Friday iki cyari kwa gatanu n'ijoro yego ndamubwira ati Manibra rero mpa interview ndagusabye ko kabyara nanjye sinjye guwe niyo yaba umuntu umwe basi ndakwinginze wenda nkohereza indirimbo yanjye yumve niwumva ari mbi ntumpamagare numva igerageza wumva ari cyo wamfasha abantu bakayumva niyo babiri batatu wamfasha ati atumbwiye ijambo ryiza cyane ati noneho reka nkwereke ati none kuwa gatandatu uti nabwo urankora ikiganiro kandi nabizi ko ntacyo yakoraga ati ariko oya yaragikoraga ahubwo kitajyanye wenda nibyo se ariko numva ntaracyumvaga icyo yakoraga ko numvaga radio cyane arambwira tumva rero babizi kwa gatandatu ubundi abantu bazi iby'imipira bari Premier League de match zabaga ninjoro saa 2 saa 3 kuri Flash babaga bari kogeza match yego ambwa tuzacunga umunsi umwe nta match ihari hanyuma uze ngo interview bro ibyo bintu urumva bipfa kubaho turi muri cyagiye cya retura amashampiyona abakomeye match ziba hafi ya buri munsi ngo nzacunge nta match ihari mbone kuza yego bukeye ncunga nta match ihari ndamuhamagara n'umwana wawe undi wari warambwiye ngo match igiza dahari zaza yahise nkupa
avuga nta kibazo nongera ndamuhamagara uramwe ngo kuwe ngurambaza ibiki abaroge arankubye avuga n'umugabo ariko ushaka kuba ari busy man kera narabarakariraga ababara ngo bano bahungu wenda uzi impamvu nkumva nagenda kura genda ubumva babaga bari busy nabo n'abatari ubugome atari bro uko waba busy kose sibyo mu gihe cyose uzaba uri mu nshingano runaka utanga serivisi runaka ikintu uba ukwiriye kwitaho ni ugutanga serivisi nziza kuri buri muntu wese uri buze kukugana sibyo ndaza kuboneraho hano ndaza kukamena kubyumva kuko hari abantu nza kuza kukamenera yo kumena umuceri nawe ndawumena kubyumva ni gahunda y'ukuri kuko kino kiganiro twakise ukuri kose ba piano ntaba ni ukuri kose sibyo ni ukuri kose ni ukuvuga ngo hano ikintu dushaka ni ukuri kose nawe nimba hari ukuri ufite kuvuge ubuhoke ugusangize n'abantu ejo hatazagira umuntu ukublaminga ngo ibintu wakoraga byaranze kandi warahuye n'inkomyi sibyo mu gihe cyose uri gutanga serivisi ahantu wicaye uzazikore neza nkangereka uzahava byanga byakunda uko uzajya wicara ku ntebe yo mu biro ikikaraga bakubyumva ujye umenya kuko yikaraga ntabwo ubuza ahantu iri buze kuguhagarika ishobora kuguhagarika ureba inyuma kandi washakaga kuba ureba imbere ubwo ni ukuvuga ngo ni nako ubuzima bumeze ni rwo ruziga rw'ubuzima muri uyu muziki nyarwanda hari ibintu byinshi bikwiriye gukosoka kugira ngo tunatera imbere nk'izindi industry kuko umuziki nyarwanda aka kanya urimo ubukene urkumva kubera abantu bamwe kubyumva ubukene mvuga ni gute ni ukuvuga ngo industry ubundi iyo imaze gukura itanga amafaranga ku bantu bayikora ku buryo ujya kureba nko kuri standard nimba mu Rwanda wenda hari abahanzi 5,000 byibura 1,000 bakabaye babayeho neza babeshejweho n'aka kazi bakora ariko kakanya nujya gufata nk'ijanisha ku muziki nyarwanda uraza gusanga wenda nimba dufite abahanzi 5,000 abahanzi 15 mu 5,000 nibo babayeho neza kubyumva bivuga ngo iyo industry nta mafaranga arimo nimba narimo ari ku ruhande rumwe hari abadashaka gutuma aya mafaranga kwiragira mu bandi sibyo ibyo bikaba ikibazo gikomeye kubera iki kubera ko hari abantu bamaze kwigira nk'Imana muri ibi bintu ya music nyarwanda none bakumva ko aribo bafite ijambo rya nyuma uwo muntu nutamwegera igitaramo nikiza kuba ntabwo ari buze kukwemerera kugikandagiramo kabone nubwo wabakoze ibikorwa bifatika abanyarwanda bari kukumva baragukunze ariko kubera ko utari mu gatsiko ke cyangwa mutigeze musangira kuri tebe imwe aramera nk'utakuzi ibyo bigatuma akantu cyangwa ko tuvugaho bro ibyo bintu uri kuvuga uri kumva agenda uri kubivugana yego ntabwo ari agahinda ahubwo ni umubabaro ubundi agahinda buriya gatandukanye n'umubabaro bro ndi kumva umubabaro uri kubivugana pe ndakumva ngaho gukomeza ubwire brother abantu ntabwo urumva ni ukuvuga ngo ibi bigatuma industry muri rusange iguma ku ruhande rumwe reka nguge urugero nureba ku bitaramo byose bibera hano muri Kigali mu Rwanda yaba ni Iwacu Muzika Festival yaba ni bibindi bitaramo byose bigenda biba uretse umuhanzi washirutse ubutagategura event yiwe abandi bose bahora kuri afishe n'inzu imwe no kuvuga ngo ni babandi twamenye kuva za 2015 ndi gushaka kukwereka ibihanga bikomeye sibyo kuri afishe zo mu Rwanda ukubyumva ni babandi n'ubundi kuva 2020 umwe wabonaga kuri afishe y'igitaramo cya Iwacu niwe uzabona muri Twaje Fest niwe uzabona muri Kiniki ukubyumva abandi bantu reka nk'urugero sibyo mu minsi yashize ndi kubona Davis D ari gutegura igitaramo sibyo ni experience wenda yigiye amasakora mu bindi bitaramo uzi mu Rwanda Davis D ni kangahe ni mu kangahe wamubonye kuri afishe Juno Kizigenza ukubyumva uretse nawe fata abantu bitwa barasini bambanda Rasine we ni kamuvuga uriya ni Imana ya hip hop sibyo ufate Mbanda nuko ataririmba neza se nuko adakora uwo muhungu ba Pifla sibyo ba Bulldog sibyo stage bafashe bari abakipe barayikubita ubwabo kakwiye yego nukuvuga ngo ahantu ushobora kubabona ni hamwe nyine nabwo bagenekereje wenda muri Iwacu Muzika Festival
ibyo byose rero bigenda bituma tuvuge nimba music irahenze. Music irahenze cyane kuri rwa rwego, tuvuge nk'aka kanya ugiye kureba nk'amafaranga waspendize muri music, biragoye ko wayagaruza aka kanya. Indirimbo wakoze, video wakoze, no kubyumva, icyo ushobora kuba warungutse kinini cyane ni connection, guhura n'abantu, kumenyana n'abantu bishobora kugufasha ku yindi career yindi wenda ushobora kujyamo kubera ko bigeze kukubona. Ariko nitujya kureba muri rusange mu buryo bw'amafaranga tugereranyije n'ibi bihugu duturanye, sibyo? Hano mu Rwanda hari abateye imbere muri iyi music, ariko nujya gushira kwijanisha ntago mu bahanzi nkuko nakubwiye 5,000 wenda abahanzi nka 15 nibo bafite inzu biyubakiye bazikuye mu muziki. Ariko menya turuze no kugaruka no ku kibazo cy'abashoramari. Yego, abashoramari nabo ntago barumva uburyo music yunguka, kandi music uzi impamvu batabyumva se? Reka buriya no kuvuga ngo umuntu wese akeneye ikimuprovinga, sibyo? Nureba nimba ubona aka kanya umuntu wacuruje wenda tuvuge n'iki kintu, umuntu wacuruje inzoga, sibyo? Hano mu Rwanda nimba yaragiye agatera imbere akubaka utubari wenda 5, sibyo? Iyo nawe nuzura umushoramari ushobora kuzinvestinga muri icyo kintu, kubera ko uri kubona abakirimo bari gusucceedinga cyane. Ariko se mu muziki nyarwanda abashoramari, sibyo, bashoyemo ni bangahe wenda bagiye bunguka bakagera kuri level nziza? Kandi kuba batarungutse si yindi mpamvu, no kubera ibibazo by'itangazamakuru riri mu Rwanda. Kubyumva naba abantu bavuga ngo bafite media mu biganza byabo, mu buryo bwa entertainment bagenda bubaka utuntu tumeze nk'udutsiko, bakumva ko nta wundi muntu ukwiriye kuhamenera. Kandi ikintu cyitwa music cyangwa se ubucuruzi bwose muri rusange ni competition. Competition ni iki? Ni ukureka abantu bose bakajya hariya bagakora, none umuhanga agakomeza, sibyo? Utari umuhanga nyine bikamupfana. So rero nimba bimeze bityo, ntago umushoramari ari buze kuva hariya. Tuvuge nk'urugero, Badrama si yazanye amafaranga muri industry ya music mu Rwanda, nubwo nawe yashoye nabi. Kubera ko impamvu yashoye nabi, sibyo? Yashoye mu bantu b'inshuti ze cyangwa ba bantu yumvaga biwe, kumva? Ntago yashoye mu mpano. Sara umuntu yigeze ashora mu mpano nshyashya ubundi ngo ahombe? Ninduzi akagenda agashaka impano. Ntawe wahomba gute? Ntago wahomba. Ariko nuza n'ibintu by'amarangamutima, ngo twasangiye ibishyimbo tukiga, uraza guhomba muri industry, urahomba. Kumva? Niyo mpamvu uzasanga izindi industry zubakira ku mpano. Muri Nigeria dufite abana bazamutse mu myaka 2 ishize, baraza baradukuranya, utanagereranya n'abamaze imyaka 10 bakora. Yego, kubera ko bo ikintu baragenda bagakora pipinieri y'impano. Kumva? Nkarema yaricaye hariya. Diamond amaze ku mwana kuri we, kandi Diamond yari umusore, yaratangiye mbere ye. No kuvuga ngo bo barema industry ishingiye kuri business. Abashoramari muri mu Rwanda mushaka gushora mu muziki, muzaze mabwira akantu. Ikindi tugomba no kwita n'abakire b'Imana Lokasi. Ariko niba tumbwira ngo ufite ahantu heza, ngo ufite ahantu heza pe, n'isi igomba kureba. Umuhanzi akaza kwaka Lokasi ngo hakorere, ugahita umuca amafaranga cyangwa ukamwangira, kandi ufite ahantu heza ushaka kugaragaza. Twese turi kure y'amajyaruguru ko ari yihisha ahantu habo habi. Uzi twimana Lokasi nko kumbwira ukuryo umuhanzi atari kujya gukora convention ngiye birananca. Oya, gusa mboneraho no gushimira leta, wenda hari n'abahanzi batari babizi, kuko hari ibintu leta yahinduye nayo. Urumva nka mbere wasangaga kubona Lokasi ari ibintu bigoranye, ariko wakakanya leta y'u Rwanda yashyizeho uburyo. Wakakanya wowe uramutse ukeneye gushutingira nimba ari muri Nyabugogo, ubwira no gutanga communication gusa, bakareba ufite umutekano aho, abashinzwe umutekano aho ngaho bakababwira, deni wowe ugakora. Ariko abaturage noneho cyangwa se batwita abanyemari, abagwiza tunga, akodesha muri convention niwe nyiri hotel irimo muri Radisson. Zafite ahantu heza, mwatse Lokasi wamaye Lokasi nkakorera ati ntago bikunda. Kandi afite ahantu heza, nigeze kujya gusaba kuri Remigo, ahantu heza bro, barahanyuma bati reka ntago bishoboka. Nabwo ngiye nacunga ya masaha nta bakiriya, tukaza n'undi tugakonsoma, tukagira gute, tukifatira amashoko mu tanu heza. Yego, hari gura musiki buri kuri YouTube ujyana hose, si yose irebure. Ujya ahantu heza, narebe ko mubona ahantu heza. Ariko tuzakomeza dushutingira hano ruguru mu bihugu. Ni ikibazo gutera imbere. Rero icyo twita gutera imbere no gutera imbere mu myumvire, mu mikorere, mu mitekerereze.
kunyica shora kuko numbwira ngo umuhanzi umuha location nziza gute abantu bari gutega bajya Tanzania gushaka location ntago se muri kubona ko biteye kimwe abantu bari kujya Zanzibar gushaka location kandi none iyo ugeze Serena y'Igisenyi Serena y'Igisenyi si nziza nese abantu baho bayitanze baka man ubuzima tukoroshya ubuzima kurundi aho hantu arega ejo hari igihe twanapfa tukahasiga ntago dupfa gusa turanabora none zo urumva aho hantu niba ubizi neza ko umuntu nakoresha ataraba kuboye irange ahubwo uburi no kumufasha umwana w'umuhanzi akikorera agakomeza agatwika no muri Tanzania no muri Kenya no mu Burundi no muri Kongo ko dufite ahantu heza uzi impamvu Amerika itwika usanga bafata aba film makers cyangwa abantu babaririmbye nk'abo b'abamuziciens yego bakabaha ahantu bagakora gute mwebwe mukore murata igihugu cyacu komeze tugire gute tukanga ibihugu by'amahanga ubone ko tumeze neza ariko urambwiye ngo ufite location nziza ufite agapisine mu rugo ufite ikindaje nakubwiye no warabyubatse yego byarakuvunnye nta ribi na support naguhaye ariko njye mba barankorere hano nundi simishe ubwo rero biraza ubundi buriya ibyo biri mu bintu nabyo bibangamira abantu ministeri ishinzwe umuco n'ubundi yagifasha abahanzi kuri abo bakire kwanza bananga ko abahanzi bagaragaza ibyiza by'u Rwanda wabyanze nawe bayabyanze bishaka n'isi ubwo ministeri yajya gutegeka umukire ngo hano ngo umuhanzi itaramwubakiye ahubwo dusirimuke mu mutwe bari above the law ntago bari above the law ahubwo bo basirimuke ntibasirimuke noneho bagira umutima mwiza wimuha amafaranga umuhanzi ngo basi mutize location yego amafaranga yo ntayo batanga ntayo baguha kubera ko amafaranga aracyari ikibazo ariko niba nkubwira ngo Tanzania hari abantu benshi bagiye bayimenya kubera Diamond none si ko bimeze nyine abantu benshi bakaba bazi Tanzania none se Nigeria ngiye president wonze uko yitwa Nigeria hari abantu benshi bayimenye kubera football na filime Ubushinwa twawumenye kubera filime yego Amerika tuyimenya kubera filime baduganga kubera filime imiziki yabo turayinjoyinga uzumve ko tujya dupfa kumva umuziki wo muri Mozambique buri wese atangira kuruba muri Mozambique surawuzi niyo mpamvu na Mozambique utayimenye cyane ikindi gihugu ubundi kumenya ni Guinea Equatoriale kubera Baltazar ariko bagashimiye Baltazar uziko uriya mujama Baltazar atuye igihugu bakimenya kiramenyekanye genda urebe mu bintu biri gutrending mu bihugu biri gukorwaho search cyane ubo aka kanya kuri YouTube uziko Guinea Equatoriale irimo kubera Baltazar yego no kuvuga ngo hari ibintu man of women hari ibintu bituma reba nka kino kintu leta yacu nishimira yazanye cya Visit Rwanda bakayambika Arsenal abantu benshi mu comment nabibonaga ati ngo where is Rwanda ati what is Rwanda bose kumva nyine byabacanze ati Rwanda we ati biki abantu bakabyita ngo wakanda biki nibiki ariko none nta muntu kibibaza barabizi bro cyo nicyo bita marketing rero ntago numva ukuntu ejo bundi nka Melody ajya muri Amerika kambara idarapo ryacu cyari gukora buriya ni Imana ikizi ni Imana ikizi kuko abantu baravuga ati ni mu Rwanda nyine football ubona ko bigenda bidindiramo gake ntago bikunda ariko umuziki niba Melody afite miliyoni 100 z'abantu bamukurikirana bakurikira indirimbo ye umva nta kintu yafashije ikiyakomeye cyane kirahari ngayibaze dufite abo bantu 20 dufite abo bantu 30 bakora ibyo bintu dufite abo bantu 30 uretse yararebwe na miliyoni 100 zikubizo miliyoni umbwire noneho zibuze gushaka no kumenya ngo araturajya gukora iki turajya kureba yicara biraza kugenda cyane ko turafite igihugu cyiza dufite n'igihugu cyiza gifite klima nziza gifite ibyiza byinshi imiyoborere myiza umutekano leta y'u Rwanda yacu iri kudufasha mu kuba twatera imbere twajya gute no mu bindi reka no natwe turwane na showbiz ikunde tuyiteho twinjiriza amafaranga yinjiriza abandi amafaranga ngubu nkanjye kera nabaga nababaye mushaka Kongo niba tame interview ngo sinzatwika ubu nta niyo ngikeneye ubu kandi uri kwikorera ko namenye umuziki oya namenye umuziki ngomba gukora ntago nkeneye bari yego umuziki ukeneye abantu bano bumva bano bari kudukurikirana nibo nkeneye ntago nkeneye wa muntu nzajya kwinginga mutakaza imbaraga ngo ansaba ruswa kandi iyo ruswa nari kwifatanya ajya kwikora audio nkaza abandi bantu bazi kumva umuziki bakayumva bakayijudginga kandi nawe nuko nese usutunzwe n'umuziki cyane sinunzwe n'umuziki sara kandi kazi tugira nako nese arawaduhaye igitaramo muri abo ariko nimba hari n'ufite amafaranga yame mu muziki arawaguhaye igitaramo muri abo ngabo uri kuvuga arawagisabye ngo akikwime rero nta kubaraka
reka tubumve nabo bari mu bucuruzi bwabo sibyo ntabwo barakarira reka tubumve ntabwo barakara kuko n'ubundi ntabwo igitaramo kimwe ntabwo kizagutura imyaka yawe yose y'ubuzima ahubwo icyo tugiye gukora ni iki tunabwira bagenzi bacu nabo bafite agahinda ko kuba music yarabababaje cyangwa bakibaza kwibwira icyo ngicyo babona cyangwa iki reka dukore mukore umenye ahantu uri bushore umenye isoko ryawe reka umenye n'abakiriya bawe isoko ryawe hari umuntu ukunda umuceri hari n'umuntu ukunda ibirayi mwese njye twese ntabwo turi buze kurya umuceri na bya bindi ugenda hariya ukumva nk'umuhanzi ari kukubwira ngo wagakoze indirimbo gutya ibyo biboro ntabwo ari byo kora inganzo yawe kubera ko inganzo yawe niguha ubudasa n'isoko ryawe ibyo rero numara kubikora uraza guhita urekera dusige twirwa tubyina imiziki isa yabaye impanga ibyo bintu numara kubyumva urahita ubabarira ba bantu bose umere nkanjye ko nari narabababariye banyibye interview banyibye amafaranga muri studio bakampombya bikantera depression bigatuma ndindira mu muziki ubu ngiye gukora ntabyitayeho nawe ko utabyitayeho wowe ukorera abanyarwanda ntuzakorera umunyamakuru ngo azaguya hita mwihorere kuko nawe afite akazi ke afite inshingano ze afite ibibazo bye barumuna be bakeneye kujya kwiga bafite ibibazo bye uri kumuhamagara umwaka interview kandi ariko wirebana n'ibyawe korera abanyarwanda ariko bro bikira aho ngaho nama njye nakugira wowe nkawe mgenzi wanjye nanjye ranayigira njyewe bikira aho ngaho ntabwo ndi buze n'ubundi kubura gupointa agatoki ku banyamakuru abanyamakuru ariko ubu ngubu bapointa agatoki mvuze mpamvu njye kubapointinga uko byagenda kose sibyo hari uruhare reka nguwo urugera ahantu bakenerwa njye nigeze kwitabira competition yo muri Kenya iyo twavuga East Africa ni competition nakoze ibishoboka byose nk'umuhanzi muri performance mu mitegurire ndabikora kandi na presentingaga my culture nk'umunyarwanda ndirimbo ururimi rw'ikinyarwanda ku bantu batarwumva abajaji barabibona bagenda bampa amanota ndapasinga ariko bigeze muri cya gihe cyo gutora nicyo gihe nari nkeneye amaboko y'umunyarwanda wese kandi wari kubigezwaho n'umunyamakuru yego abanyamakuru narabitabaje buri wese antera utwatsi bituma muri Kenya mbura amajwi birambabaza kandi wenda twari dufite n'umugisha kuko abana b'intayoberana ba kabiri byari no gushoboka ko tunazana umwanya wa mbere n'uwa kabiri kuko nari mfite nyine uburyo spirit ndi kumva ibintu bihari kuri te nahamagaye abanyamakuru ahari abanyamakuru bambabaza ngiye no kubatunga agatoki impamvu ngiye kubatunga agatoki no kugira ngo mwisubireho ubwo butisubiyeho bubyara ubuntuza urumva nahamagaye umunyamakuru witwa Lukumani we Lakinze Imana ariko amega ngo aritonde yitonde iki ko uriya mutipe ahubwo Imana izaguhana njyewe namwohereje na voice note ndamubwiye ati my brother ngeze kuri ya level nkeneye amaboko y'abanyarwanda ufite platform ihagaze neza please ntangira communication aranga nandikino busy iyo umuntu ari busy ntabwo asoma sibyo yarabisomye yarabyumvishe voice note ibi ntabwo ni kubeshya nanamwiyambaje n'ubwa kabiri nabwo ndi muri competition ya UN ishaka indirimbo iharanira amahoro ku isi yose uyu mugabo ndamwiyambaza uzi ikintu yambwiye yansabye icyangombwa cya RDB wigeze ubona ahantu muri competition bagusaba icyangombwa cya RDB kugira ngo ujye kuri RBA byarambabaje binatuma muri competition ntsindwa ngera ku umwanya nageze muri demi finale ndagera no kuri final ukumva mbura abantu banshyigikira abagabo bitwa abo ba Irene ukumva abo ba Philipita bose narabiyambaje kuko nabonaga bafite nuza showbiz mu biganza byabo ariko n'abantu babagome gusa ahubwo bakwereka ko bashaka gufasha impano ariko mukunda amafaranga kubyumva nanjye niyo ari uko byagenze ndababaye ntago ibyo nekereza ko atari nanjye gusa byabayeho kuko ejo bundi urabizi umukobwa witwa Line Sano yakoze akantu gakomeye cyane muri The Voice uriya mukobwa ikintu yabuze n'amajwi y'abanyarwanda ko yageze nta muntu wabitangaje wigeze ubona se ni ukuvuga ngo uruhare rwanyu ni uruhe mureke ibintu by'uburyarya ukumva ariko aramutse yagiye kuri stage yambaye usabo babyo babivuga ati yataye umuco ariko umuntu uri gushaka kuri presentinga igihugu cyacu kuki mutamushyigikira dufite abana benshi bagenda bakora ama competition ugasanga muhuriye ahantu ariko nta muntu n'umwe afite umuvugira kandi aba yaba approachinze so mugane nka The Voice of Africa
Africa y'ubushize ko abanyarwanda bagiyeyo byavuzwe nande? byavuzwe nande se? Ni ukuvuga ngo showbiz iri gushyigikira ubutiku gusa, ukumva ibyo ngibyo ntabwo byatuma dutera imbere. Ariko amakuru ya nuze yafata ku mavuta bakamenyera igihe, bakamenyera igihe, bakajya hariya bagatangira bagatotora, aya yago bakamenyera igihe. Mugire kuba abanyamwuga, aya rigiye ariko akazi baba bari gukora batanagakunze, ahubwo ari barashaka indamu nyine, irondo ryivanze n'abajura. Ndetse uko nabyita, ariko umuntu ukunda akazi ubundi ibyo bintu ntabwo ari ibintu abantu bakabaye bavuga ko ari ikibazo. Gusa nanone hari abantu nyine bimwe muri mbabwira bigomba kuhaba, nyine nawe nuko bigomba kuhaba bro, tugomba kubyakira kuko n'ubundi ujya gutangira umuziki unajya no muri competition n'ubundi ntabwo wari uziko n'ubundi birakuzamukenera. Nari mbizi ko nzamukenera, rega buriya gutangira umuziki ntabwo wari ubizi, ntabwo nari nzi ko nzamukenera, ariko bitewe n'ahantu reka tunabwire n'abandi nabo bareke, ni nacyo cyagiye kidindiza n'abantu kigatuma ngewe ndabihamya ko aricyo cyandindije kwizera yuko ngo hari ubwo uzagufasha, kandi umuntu njya kuza muziki si yampamagaye ntiyarananzi, ahubwo numvaga yuko ngo azamfasha, atamfashije ndababara, ngwara depression, aba ari ngewe wibabaza. uri kumva icyo kintu? mu gihe nagakoze ndababara ngo nta wamfashije, nigeze nkora se ngo nkiri imiziki ari abantu bayange, ahubwo ngewe nahugiye muri ibyo. Rero ndabisabira imbabazi, nanabwira Imana nayo imbabarire, n'abanyamakuru nararakare